Buriya urukundo rwari urwa kera. Kera habagaho aba artiste. Uzi umuntu washushanyaga inuma mu gatelefone gato nk'aka ngaka, ngo ngiyi inuma nkohereje, ngo ijye kuririmbira? Noneho ubu ngubu hasigaye umuntu ashyiraho sticker z'imitima gusa, akaba aragufatishije. Man, abantu ba kera barakundaga. Uzi gushushanya gitari n'agatushe n'igiti, ngo dore igiti nkohereje, ngo izuba nirizajya riva ujya wugamamo? Ubu ntabwo byakora, ubu ngubu ntabwo byakora, niyo byaba bimeze bite. Ariko ejo bundi nakoze ubushakashatsi, nsanga ibiryo bituma tudatekereza. Uzateretere nk'umukobwa mu ikorosi, urahagarara, akatangira kukubwira ngo mva ongeye rwose numva n'imbeho inyishe ari mu ikorosi, ati sawa, tuzavugane ejo mu ikorosi. Ariko iyo umujyanye ukamwicaza KFC cyangwa Marriott, ukabanza ukamureka, uzarebe nta muhungu uzagura akagukunda utararya. Kandi nawe ntabwo wabyikiriza ushonje, icyo cyo uzakimenya. Umara kurya, ukareba inkoko uriye ifiriti, uti noneho nimuhakanira, ibi biryo nzongera mbirye ryari? Umuntu akakureka ati, orderinga icyo ushaka. Noneho abantu batazi kuorderinga, iteka bafata ibyo uwo bari kumwe afite, ibyo yatumijeho, undi ahita akubwira ngo nanjye munzanire nk'ibyo. Noneho hari uwo nasohokanye, aramubwira ati tumizaho, ngo banzanire nk'ibyo nawe watse, kandi nta kintu nari natse. Namubwira ati ubwo tuganire rero. Niyo mpamvu kuri Saint Valentin nta mpano nigeze ntanga, kuko ntabwo yariye, yarabihakanye. Umukobwa iyo amaze kurya, mwa bahungu mwe, yariye ameze neza, uzareba akenshi ahita atangira kwifata gutya ku meza, ugatangira kumureba nawe hejuru y'ibiryo byawe wishyuye fagitire irenga 10,000, ati rero buriya narakubonye. Hari igihe abibona, akavuga ati humura, wabonye iki? Mbwira, mbwira ngufashe. Ati buriya ndagukunda, ariko nabuze uko mbikubwira. Kandi arabivuze. Umukobwa nawe kubera ko yahaze, ngo nanjye ni uko. Rero dufite behind the scene wayase. Ladies and gentlemen, put your hands together for behind the scene. Amazina arahangaha. Uyu munsi kuva nabaho nibwo bwa mbere nazindutse nk'uwitabye Imana, wagira ngo si ahangaha narinje. Buriya nimba hari umuntu twagirana gahunda sinkerererwe n'Imana, imbwiye ati duhurire mu mujyi, nahagera saa 12. Hari abantu nabonye, naje gukora ubushakashatsi, nsanga abantu barushye muri ino si ari abana. Buriya abana ntibazi kuvuga, kuvuga kwabo ni ukurira. Umwana ararira, yaba nk'uwiriza gatoya, ati buriya karashaka kujya mu mugongo, bakabakubise mu mugongo, yageramo yarira kubera ko atazi kuvuga, imvugo ye ari ukurira, bakamwakiriza intoki z'ikibuno, bakagakubita we kagasinzira, kagasinzirizwa n'agahinda. Nyina yava ku kazi, yasanga umwana yatukuye akabuno, yabaza umukozi ati byagenze bite? Umukozi ati bwo wabona ari pampa yamubabuye. Hari umugabo wajyaga untungura cyane bita Rutura. Numvaga Rutura, se umugabo witwa Rutura numva kuri Kiss FM, Rutura numvaga ari ikigabo kinini cya Rutura, n'ikimfata kizantura hasi. Buriya rero muri uno mwaka mfite ingamba nshya, ndimo ndahindura inshuti. Hari inshuti muri ino si tugira zimeze nk'abamotari. Buriya abamotari nta gahunda bagira. Buriya umumotari mushobora guhura saa 12 abyutse, pfa kuba mwumvikanye amafaranga, muhita mugenda. Noneho ikikwemeza cyo, uwo mumotari ahantu abera mubi, nta n'ubwenge buriya, nta n'akabare bajya batamo mu kuvugira kwabo, mu gukora kwabo ntabwo bajya bashyiramo akabare. Buriya umumotari mushobora kuvugana ahantu h'igihumbi akayanga, wamubwira ati mfite 800, akakubwira ati nimba utujuje icyatanu ntabwo tujyana. Ukifatira undi, wajya kubona ukabona guciyeho n'urutwe na kasike, hahandi wari kugira akagirayo ubuntu. Hari abantu tujya duhurira kuri farumasi, njya mpurira n'abantu kuri farumasi, ese urwaye iki? Ngo ndwaye inzoka. Buriya rero ni mwebwe mwiteza inzoka, njye inzoka zanjye zirantinya. Buriya inzoka zanyu zarabamenyereye, urabyuka mu gitondo ukanywa agakombe k'amazi. Ubusa agakombe k'amazi, inzoka yawe yagaciye amazi irakoga, sibyo? Njyewe inzoka zanjye iyo numvishe zitangiye kwisaza gatoya, mpita mfata karindwi k'amazi nkakanywa, zose zigarohama. Buriya abana bagira amafuti menshi akomeye cyane. Umwana yajyaniye na nyirakuru gusenga. Abakecuru buriya bagira ingeso zo kubika udufaranga muri Bibiliya. Afata inote ebyiri za senyisa, bagiye gusenga, ashyiramo hariya hagati muri biriya quelque part, avuga ati: "Ningera mu rusengero ndatora senyisa, ayandi turayagura imboga." Bajya gusenga, batashye agiye kureba, yari yatoye senyisa bari mu rusengero, agiye atashye.